Chuti mutazamatu kwa radio rumuringi ne ugo murabyumva murabyumvise neza yuko studio zidunda zivuga neza kurushaho rwose ubu ngubu ni sawa kabisa ubu byerekeranye na technique byose biragenda neza ijana ku ijana igihumbi ku gihumbi chuti mutazamatu kwa radio rumuringi rero twongere tubifurize ikaze no kugubwa neza kuko nicyo radio rumuri ibigambiriye iyo ifunguye mikro zayo ibigira ngo ibagushe neza ibaruhure tuzi ko bari benshi muvuye ku kazi ndetse inagira byinshi byinshi ibungura kuko tugomba kugira icyo tubura urero ahangaha muri kumwe na nyina Rizi simpunga bibutse igihe wateguye nyina ibiganiro turi wagezeho uyu munsi niganiro nkaba nashatse yuko uyu munsi radio urumuri nka radio société civile si société civile igomba kubabwira no kubarebera no kubafasha kumva kurushaho ibintu binibi mwebwe mumaze iminsi mwibaza niyo mpamvu dukurikirana ibibazo mwibaza kumbwa nkoranyabaga niyo mpamvu dukurikirana ibibazo tuba telefona dufite hano ibikoresho bitandukanye bituma twumva uburyo mwiriwe aho mwa muri hose mu Rwanda tubageraho murabizi mura du telefona mutwereza ubutumwa twumva bara radio mu Rwanda cyayumva nayo atwiruye nta umunsi ushobora kwira numvise amakuru yavuze kuri radio Rwanda radio zitandukanye iza privé ziri aho ya mu Rwanda tugomba kuzumva kuko turi société civile kugira ngo tumenye abanyarwanda abanyarwanda uburyo mwiriwe dufite ukuntu abagenzi bacu bari mu mahanga tubageraho muri Kongo za RDC tubageraho bari za Goma bari hirya no hino za Brazzaville murabizi ubu ngo mwumva cyane radio rumuri muzi ko tubageraho mutubwira uburyo mwiriwe za Cameroon za Afrika y'Epfo za Mozambique Amerika Uburayi za Scandinavie mwese muzi ko tubageraho nzo shingano zacu ni rwo ruhari rwacu tugomba gukora nka société civile no kuvaho muri mwese abanyarwanda abanyarwanda kazi tukumva ibashimishije tukumva ibabaje nabyo kuko biya bihari ndetse hari usanga hamwe na hamwe aho muri hamwe na hamwe ibabaje ari byinshi kurusha ibishimishije ariko ibi byose ni ubuzima bwanyu ni ubuzima bwacu tugomba kubunyuramo kandi tukabuganiraho uyu munsi rero nibwo niyo mpamvu mwari umaze n'iminsi mutanyuva kubera impamvu zindi indi mirimo yindi kuko nshinzwe n'indi mirimo usibye hano kuri radio urumuri birashimisha kubara nawe ariko hari indi mirimo myinshi hirya no hino ibinkeneye nkaba rero nishimiye kongera kubana namwe uyu mugoroba kugira ngo dusangire ibitekerezo cyane cyane ku ngingo zimwe na zimwe nagendaga numva aho ndi hose hirya no hino indi mirimo ndimo bose kumba nkurikiye nkumva izo ngingo zimbabaje nagombye kugira icyo mbivugaho nk'uko dusanzwe tubivugana uyu munsi rero ndagira ngo mpere ku ngingo mwandika navuga iki se kuburi so gunda buri munota ku mbuga nkoranyambaga aho muganira kuko aho muganira naho dufite amatwi duti muteze amatwi radio rumuri si hano mu mahanga gusa ariko no mu Rwanda naho bitugeraho naho dufiteyo amaso dufiteyo n'amatwi ubu muravuga mwese ku bintu byanye n'ikibazo kimaze iminsi kivugwa cya Calixte Nsabimana bita Sankara bakunze kwita Sankara muzi mwese ni amakuru ntirwa subiramo ndetse na mugenzi wacu Celestine Sebahire abivuze mu kanya mu makuru twese ko yafashwe sinirwa mbisubiramo mu gihugu cya Komoro uburyo byatangiye hanyuma yaho tukaza kumenya ko ngo yagiye agafatirwa muri Zambia ibintu nk'ibyo agasubiza mu Rwanda akajyana mu Rwanda twese twumvise ubutegetsi bw'u Rwanda bubyigamba rwose mbese ari umunyagwa ari ikintu gikomeye cyane bakoze ngo kubera ko Calixte Sankara yari yaravuze yuko
avugira umutwe urwanya ndetse si ukurwana sinavuga ko urwanda ahubwo ushaka kubohora urwanda ayo magambo ntabwo arayange ayo magambo naye yavugaga yuko umutwe haraniye ahagarariye ari umutwe ushaka gukora revolution ushaka guhindura ibintu mu Rwanda kubera ko ibintu kuri we yabonaga bitameze neza cyane cyane ubutegetsi reka twari kubitindaho rero ahubwo icyo ngira ngo uyu mugoroba twibandeho ni ukureba ibiri hirya y'icyo gikorwa tuzi ko umutwe ari umutwe FLN umutwe wa w'impuzamashyaka MRCD impuzamashyaka ikaba yarashinze umutwe kugira ngo bakoreshe imbaraga bakoresha imbunda bakoresha ibishoboka byose kugira ngo bahindure ubutegetsi buriho mu Rwanda ni ukuvuga ko umutwe ufite byinshi unenga leta si wo mutwe wonyine ni ukuvuga MRCD ntabwo ari impuzamashyaka yonyine iriho hano tuzi za P5 P5 nayo ni impuzamashyaka iharanira rwose ku bintu bihinduka mu Rwanda ntabwo wenda irafata intwaro cyangwa se ntabwo irabivuga ariko nayo ibyo byose reka tujye tubwizanya ukuri ntabwo izarebera inarebereye ikakomeza ikafata ibintu gutyo twamenya yuko n'ubundi ntacyo yari yendaga kubikoraho kuko niba kuko ishaka ko ibintu bihinduka mu Rwanda igomba gukora ibikorwa bituma bihinduka ndetse bakunze kuvuga bati ntabwo ari amagambo gusa ntabwo leta y'u Rwanda iriho ubu ngubu ya FPR ifashe ubutegetsi ku ngufu ntabwo ari amagambo gusa azayivana ku butegetsi ngo uri kugirira impuhwe ngo ubwire ngo ngwino uhindure ubutegetsi P5 rero ndibaza ko nayo ibibona gutyo ibyumva ityo wenda nubwo itarafata ibyemezo byaho ngaho ariko twumvise ko ngo yabonabwiye FPR yuko ishaka yuko bashyikirana kugira ngo barebe uburyo bakora izo mpinduka mu mahoro ibyo rero ni ukuvuga ko ibyo ngibyo nibidashoboka hari ibindi bikorwa biza P5 bizazicara gutyo izakorera n'ibindi bikorwa hari andi mashyaka menshi ari mu mahanga nayo ataragira icyo bivugaho hari za LDI Rwanda rwiza za Bwana Twagiramungu Faustini hari za amashyaka ni menshi abayabara bavuga yuko agera muri 20 na kandi yose arashaka ko ibintu bihinduka mu Rwanda niba avuga ko ibintu bihinduka bigomba guhinduka mu Rwanda nuko agambiriye gukora ibikorwa kuko ntabwo ari amagambo gusa none twongere tubivuge ntabwo ari amagambo gusa ahubwo abo bantu bose bashaka impinduka bagambiriye gukora ibikorwa bigomba gufata FPR bikayivana ku butegetsi ibyo FPR yabishaka itabishaka ntabwo ari nayo ibitegeka ahubwo iryo shyano rizayigwaho FPR rero ikibazo kiri aha ni uko FPR ifata abanyarwanda nk'ingwate FPR yihisha mu mutako w'abanyarwanda kugira ngo umuntu ushaka kuzayivana ku butegetsi ngo izabashyire abanyarwanda imbere ivuge iti mwikora ku banyarwanda mwikora ku banyarwanda nimuvuga muraba muvuze abanyarwanda ibyo rero ntabwo muri politiki byemerwa ntabwo muri politiki bibaho muri politiki ishyaka rifashe ubutegetsi rigomba gufata ubutegetsi rikayobora kandi nibura rikagira ubugabo bwo kuvuga ko ibyo bitekerezo ari ibyaryo ko iryo shyaka ariryo rigomba kubazwa ibyo rikora ashyiraho akadomo FPR rero niba ari ingabo niba koko yumva ifite uburemere buhagije ivuga iti ngewe FPR hano amashyaka ashaka kumvana ku butegetsi amashyaka anenga naze ambwire ibyo tujye mu mitsi mu bitekerezo tujye mu mitsi ku bundi buryo ariko FPR ntishyire mu baturage no ibyo gushaka kwikorera kwitwikira abaturage ikishyiraho umutaka w'abaturage ibyo ni ububwa icyo gihe byaba bigaragaje ububwa bwa FPR ni ukuvuga ko idashobora kujya hariya ngo ivurane n'andi mashyaka mu byerekeye n'ibitekerezo bahangane mu bitekerezo noneho FPR yidefande ivuge ibyo ikora na politiki na gahunda zayo
nibo biraniye rero igafata abaturage ikabikorera ku mutwe kugira ngo cyangwa ikabishyira mu mutwe kugira ngo ibyo bitekerezo biyinenga bitayigeraho ibyo mu bubuga mu bugwari eh ibyo tubyumve dutyo kandi wabyumva kundi icyo gihe yaba abyumvise macuri muti arize se urabisanisha ute n'ifato rya Karisa Nsabimana ariya Sankara yo bifitanye isano cyane bifitanye isano ahubwo kurusha n'ibyo yandi mashyaka gutyo kuko bifitanye isano ndajya ngo tubisanishe tubirebera mu ayo mashyaka ashaka impinduka kandi turabisandishe ngenda cyane cyane mu kanya kuza kubisanisha ndabisesenguza Karisa Sankara umuntu uwariwe we ku giti cye ariko tukiraho ngaho ku byerekeranye n'amashyaka aharana impinduka ayo mashyaka yose ikintu ahuriyeho ni kimwe nuko ubutegetsi bwa FPR buhinduka kubera ko ari bubi bafite ibyo babunenga natwe nka société civile dufite byinshi tubunenga iyo tubonye urwaho ntabwo turya iminwa mu kuyibibwira muribuka inyandiko ndende cyane y'amapaje ngira ngo arenga 10 twoherereje abaperezida b'ibihugu biri mu muryango Afrika yunze ubumwe ndetse tukabibwira n'abaperezida b'ibihugu biri mu muryango w'Uburayi ndetse n'imiryango mpuzamahanga aho Perezida Kagame bari bamaze inshuro ye yo kuyobora umuryango wa Afrika yunze ubumwe igihe yarigeze twabandikiye ibintu tubabwira tuti uyu muyobozi ugiye kuyobora Afrika yunze ubumwe ni Paul Kagame ameze atya ndababwiye yuko ibintu byose twavuze byari ukuri ntabwo byatinze kugira ngo abo bantu bose twabyandikiye babone ko ari ukuri ndetse abenshi bagiye batubwira yuko twagize neza kubereka ibitegereje Afrika yunze ubumwe byayigezeho izo ngaruka zayigezeho rwose barayirengera murabizi ari mu byerekeranye n'ubukungu mu byerekeranye na politiki mu byerekeranye n'umutekano no mu karere ibyo byahize ibyo twavuze byose byarabaye société civile baratubwira bati mwagize neza kutwereka ibyo bintu amashyaka rero yandi nayo harana impinduka bite byayo ayo mashyaka yose ahuriye ku kintu kimwe kuko nayo maze kubivuga ni uguhindura ubutegetsi bwa FPR ubundi icyo cyonyine kirahagije kugira ngo ayo mashyaka tuyahuze kuko ahangaha turi kuyasanisha n'ibikorwa nyine byabaye kuri Sankara ndetse n'umutwe yavugiraga warwanaga n'ubu nkeka yuko ukirwana FLN abo bantu bose niyo baharana yuko FPR igomba kuvaho ubutegetsi bwayo bugahinduka bagumbye nyine guhuzwa n'icyo kintu icyo cyonyine ntabwo ari bibiri ntabwo ari bitatu icyo kintu cyonyine cyagombye kubahuza bakavuga bati voilà bon ikindi icya kabiri ngira ngo twumvikane rwose neza nuko niba bose baharanira icyo kintu cyuko ubutegetsi bubi bwa FPR busimbuzwa ubundi bagombye guharanira yuko ubuzasimbura FPR bwaba bwiza cyane kurusha ubwa FPR niba baharanira inyungu bose nk'uko bayivuga n'ibyo kintu bagihuriyeho bagombye guharanira ko ubutegetsi bwa FPR busimbuzwa ariko icya kabiri nuko bagombye guharanira ko ubusimbura ubwo butegetsi bwa FPR bwagombye kuba bwiza kurusha ubwa FPR nyine icyo ni icya kabiri ngiye kubabwira icya gatatu nuko nk'ubu ngubu umwe muri bo twavuze ko hari amashyaka 20 nangahe ayo mashyaka akaba hari amwe yibumbiye mu mpuzamashyaka ariko ndagira ngo mvuge ko niba yose ayo mashyaka rimwe ku giti cyayo cyangwa se mu mpuzamashyaka bibumbiyemo baharanira yuko ubutegetsi bwa FPR bugomba gusimburwa ni ukuvuga yuko umwe muri bo
waba akoze igikorwa kijyana mu gufasha ko iyo ngoma ya FPL simburwa andi yose yagombye gushyigikira icyo gikorwa kuko icyo gikorwa kiba kiri mu nshingano zabo nabo mu nshingano nabo biyemeje ibyo ndibaza ko byumvikana na wundi byaba atari cyo n'ubundi baharaniraga kuko niba undi ashaka kuba ubutegetsi busimburwa agakora ibikorwa byo kusimbura n'abandi bose baharanira ko ubutegetsi busimburwa bawumbye nabo gushyigikira icyo gikorwa kuko abari igikorwa kigiye mu nzira nabo barimo batagishyigikiye ni ukuvuga ko ibikorwa baba barimo cyangwa se iyo bavuga yuko baharanira ko izo mpinduka zibaho baba babeshya baba babeshya kuko batabeshya undi agakora igikorwa kigiye muri ibyo bifuza ahubwo jyewe mbona bari bakwiye kumuha ingororano kuko aba bakoreye igikorwa bo batakoze icyo ni cya gatatu ndagarukiriza aho ngaho ubwo busesenguzi kubera ko igihe yari gitoya ariko umwumvise nyine ko ibyo bintu byagombye ndagira rero mbihuze n'ifatwa rya Calixte Nsabimana ariya Sankara ni ukuvuga yuko niba FLN yarabereye umuvugizi akaba ari n'umurwanyi w'ishyaka rya w'impuzamashyaka ya MRC noneho akaba yafatiwe ku rugamba ubundi nk'uko tumaze kubibona muri ziriya nyimbo eshatu yagombye kuba ashyigikirwamo n'abandi batavuga rumwe n'abandi badahuriye mu mpuzamashyaka cyangwa se badafatanyije icyo gikorwa cy'uburwanyi hari ukubera ko arwanira ibyo nabo bavuga ko byifuza bagombye kumushyigikira ni ukuvuga yuko bagombye kuba bose barababajwe nuko uwo Calixte Nsabimana ariya Sankara yaba yarafatiwe ku rugamba nukuva ko bose bagombye kubabazwa nuko umuntu wese ugwanira kuhindura ibintu mu Rwanda bimunaniye cyangwa akabigiramo makuba cyangwa akabindi bimushobokere bose byagombye kubabaza abaharanira impinduka bose kubera ko icyo kintu baba gihuriyeho ahangaha ngira ngo birumvikana uwa utabyumva atyo ubyumva ukundi yaba hari ikindi kintu kiri inyuma ahishe ariko ntabwo yaba ari umuntu waranira yuko impinduka zibaho mu Rwanda niba Calixte Nsabimana yarafashwe byagombye kuba ikiriyo cya FLN ikiriyo cya MRCD ikiriyo cya P5 byagombye kuba ikiriyo cya LDI Rwanda Rwiza cyagombye kuba ikiriyo cya buri shyaka ryose riharanira impinduka mu Rwanda kuko Calixte Nsabimana Sankara yaharaniraga kugira ngo bihinduke kuko iyo ashobora kubihindura yari kuba bakoreye akazi ahubwo bo bifuza gukora ariko batashoboye batafatanije ni kimwe n'uwo kugaburira nonese umuntu agiye ku muri abana batanu mu rugo umubyeyi agiye guhaha noneho umwana umwe niba mwese mwifuza ko mu rugo rwose ruhaga buri wese mudashaka gucurana umwana umwe akaba arahari akabivutswa ntabiryeho ubundi byagombye kubabaza buri wese muri urwo rugo wifuza yuko bose bahaga ibyo ndumva bihuye ari urugero rubisobanura Calixte Nsabimana Sankara niba Leta y'u Rwanda yaramufashe abantu bose baharanira impinduka baba bari hanze baba bari mu gihugu bagombye icyo cyagombye kubahuza bakagihuriraho nk'abantu bari muri ako kababaro
hanyuma bagafata ingamba cyangwa se nubwo batanzifata ariko akakabaro bagumye kugasangira kuko icyo haraniraga ari kimwe kuko reka twumvikane abo bose nta numuvuga yuko haranira umunyekongo nta numuvuga yuko haranira umuhutu gusa nta numuvuga ko haranira umututsi gusa nta numuvuga ko haranira imvange nta numugusa cyangwa umutwa gusa no mwese abaharanira impinduka muvuga yuko muharanira impinduka z'abanyarwanda twese nazaka nawe niko yavugaga birumvikana rero yuko kuba atageze ku ntego runaka byagombye kutubabaza twese kuko iyo ntego ariyo tuvuga yuko dusangiye icyo ni kimwe maze kuvuga ku byerekeye ku rwego rw'amashyaka aharanira impinduka ndashaka kuvuga ku byerekeranye na Karitsi Sankara we ubwe ku giti cye ndetse ndabifatanya n'ibyishimo leta y'u Rwanda imaze iminsi igaragaza tubona abantu bavuga ko bishimye bazankuba amashyi bashyigikiye buhumyi batareba ibyo leta y'u Rwanda ikora batareba FPR ibyo ikora ahubwo bakagenda nk'abagiye kugeza umupira ngo FPR woye FPR woye FPR woye FPR woye FPR iramaze yishe oye FPR yatotesha abantu oye FPR yatotesha abanyamakuru oye ibyo bintu bikorwa n'umuntu uba adafite uburyo bwe bwo gutekereza nk'ibi turi gutekereza hano mfite muteze amatwi radio rumuri muri benshi muri gutega ikiganiro amatwi kandi mwumva namwe ibyo turi gufatanya kumva neza kwiyumvisha dufite amahirwe kuko dufite ubushobozi bwo kwiyumvisha ibyo bintu bwo gusesengura bwo kwibaza tukisubiza tukavuga ati ikindi kibi ikindi cyiza nshuti muteze amatwi mwese twese nanjye ndimo dufite amahirwe dufite ayo mahirwe ariko abo bandi abana bavuga FPR ko Perezida Kagame yishe woye FPR yatoteje abaturage abaturage bo muri banya yabimye uburenganzira bwabo oye FPR woye imuhanga FPR yagize FPR woye umunyapolitiki bamufashe baramwica baramuniga FPR woye abo bantu bafite ibibazo mu mutwe bafite ibibazo kuko ntabwo bafite ibibazo ariko twebwe dufite amahirwe yuko twibaza tukavuga tuti iki ni kibi iki ni cyiza FPR yari kwiye kurekeraho abandi bifuza abanyarwanda ibyiza bagakora ibi nibyo rero ngira ngo dusanishe ibya Sankara n'imyitwarire ya FPR mu gusoza reka turangize kuri icyo dusesengura Sankara Nsabimana Calixte tuzi uwo ari we waba atamuzi ntambaze yishakishirize aramumenya twese tuzi yuko ari umwana w'inshiki ari umwana interahamwe ziciye ababyeyi bose akaba asigaye wenyine ubundi iyo FPR iza kuba ari cyo yo yitirira iyo FPR iza kuba yaraje gukiza guha ubuzima bwiza abantu ba Sankara nka Sankara ubundi Sankara yagombye kuba ari Kigali yarangije amashuri ye mu Rwanda afite umwanya w'ubutegetsi muri muryango wa FPR ari umuntu ukomeye hari umuntu wubashywe hari umuntu urara heza hari umuntu urya neza hari umuntu ufite urugo hari umuntu wabyaye abana ndetse avuga ati ubundi yagombye kuba nyine afite abana nk'umuntu w'inshike avuga ati umuryango ntugire inkuru umuryango ubundi yo FPR iza kuba icyo iyo ivuga ko ari cyo Karitsi Nsabimana Sankara yagombye kuba ari aho ngaho aho niho hari umwanya we wagombye kuba wari i Kigali
atuye hariya hani hehe handi batura abantu bakomeye inyarutarama afite yo umuryango yubatse afite yo ubuzima icyo gihe FPR twari kuvuga tuti FPR oyi FPR yakoze cyangwa se yitwara nkuko itubwira kwari uryiteye icyo gihe Arias Sankara Kalisa Nsabimana ntabwo yagumbye kuba ari mu nyungu yari ari mu nyungu icyo ni kimwe icyo tukyumvikanyeho icya mbere mu byerekeranye na Kalisa Sankara nk'umwana w'ishike ndetse na FPR icyo ari cyo ugeranije tubiremeye modelirwamo ya FPR icyo ari cyo icyo yita Arias Sankara Nsabimana Kalisa iyo FPR iza kuba yaraje gukiza abatutsi yigeze atubwira kenshi kuri radio zacu atubwira ati gihe ati ndi umututsi utavangiye iyo FPR iza kuza ari icyo yiyita ivuga ko yaje gukiza abatutsi ubwicanyi ntabwo Kalisa Sankara yagombye kuba yaricwa ababyeyi FPR yagombye kuba yarabarokoye none barihe Nese ubwo FPR ntabwo ifite isoni zo kwiyita ibyo yita ni musubiza ababyeyi be noneho ibone kwiyita umucunguzi w'abatutsi ubwo rero ntabwo noneho niba FPR ari icyo yiyita kubera iki iri kwigamba yuko yafashe Kalisa Sankara ngo ayirwanya ashaka yuko ubutegetsi bwayo buhinduka icyo ni ikindi FPR iza kuba icyo iyo itubwira ari cyo ntabwo FLN yaba iri mu nyungwe iri za gikongoro hariya hariya za hantu hazajya amasheke icyo gihe ntabwo ibaho FPR iza kuba icyo iyo itubwira ko ari cyo abarwanyi b'abatutsi kandi vuba yuko yaje kurokora abatutsi no kubarengera no kubaha no kubageza ku byose none se ubwo abo bayirwanyi yabageje kuki FPR ubwo nta soni ishobora kwireba mu maso mu kirori ikireba mu maso ikavuga ngo ni FPR ntabwo ariyo ntabwo ari FPR ibikorwa bya Sankara byagombye gutuma FPR icece kikarumira ndetse niyo yagombye kuba iri mu ishyamba yaranyegiye kubona yirukanka ijya Komore ijya mu bihugu bya Komore ijya za Zambia ijya za imwirukankaho mu bihugu bitandukanye bya Afurika ari umututsi ari umucikacumu ari umuntu uvuga ko ayirwanya kubera ko ari idakora nk'ibyo iyo ivuga yagombye kubikora icyo ni ikintu cyagombye gutera FPR soni Kagame yagombye kwicara agaceceka nta n'umuntu wakwigera avuga yuko Sankara icya mbere ni uko batari bakwiye kujya kumufata kuko kujya kumufata noneho tekereza baterwa isoni FPR iterwa isoni no kuba itaramukirije ababyeyi iterwa isoni no kuba itaramuhaye ibyo agomba guhabwa itaramuhaye amashuri itaramuhaye ubuzima bwiza yifuza ngo imuhe umutekano ibyo ntibishoboye noneho nashaka no kuharanira inyungu ze FPR mwirukankeho ubu ngubu bari kumutorutira bari kumwicarubozo ubwo se FPR ishobora kwireba gute mu maso ireba umuntu nka Sankara ariho kuba umuntu nka Sankara ariho ari gukora ibyo akora ashaka kwigobotora iyo nguyu ya FPR FPR yagombye gusakiceka sinzi niba umunwa yawufungisha indodo cyangwa se yawufungisha beto ariko yagombye gucece ku buzima bwayo bwose Kagame akagira izo nakamwara yabona ikintu kizwi umututsi akareba hasi yabona ikintu kizwi umucikacumu akibuka yabona
ibintu bibi by'icyunamo Kagame akiruka ntazigere cyangwa niyo mpamvu wenda yagiye mu kureba imipira ya NBA muri ntoza wenda wa mugani wa zabari zosoni ariko hanga mu gusoza nagira ngo mbabwiye inshuti muduteze amatwi abanyarwanda abanyarwanda kazi yuko kuba Nsabimana ari asankara yarafashwe yaratangiye biriya bikorwa taboro n'isoni kuba rero yarafashwe akabari kubitoterezwa ibyo nagahuma munwa n'isoni zikabije za FPR ku buryo yagombye no kwegura ikoze ngewe ndi umwanya wa FPR ngakora ikintu nk'icyo ngatinya gukora ikintu nk'icyo nakwegura rwose nanagenda no gusaba imbabazi menye ntazisaba kuko ni ibintu bidakwiye gusabirwa imbabazi FPR iri kwishima yigamba ko yafashe umucika cumu w'umututsi wiciwe ababyeyi ntimufashe kuko ntibarinde none iri kwigamba n'abayoboke bayo bari kuvuga ukuntu uza kubikumbuka bareba ngo Sankara twaramufashe twaragize kwita ibi ni ibintu byagombye kwigambwa izo soni wa mugani ntibutagira isoni FPR ntibutagira isoni kuko cya kintu kiteje isoni zidashoboka imbere y'abantu bacitse ku icumu mbwira ukuntu FPR cyangwa Kagame bashobora kujya kureba abantu bacitse ku icumu mu maso turavugana nabo mu gihugu barari basankara baramuzi bari muri situwasiyo imwe na Sankara FPR ikigamba ko yakoreye sarise Sankara ibintu nka biriya ikabyigambaye bakabyandika mu binyamakuru byabo abandi bavugira ingoma bavugira FPR babogezi birirwa ku mbuga nkoranyambaga babyigamba bagombye gusaba Imana kugira ngo ahubwo ibyo bintu ntihagire n'umuntu wabimenya aho kugira ngo babyigambe nshuti muteze amatwi radiyo Umudero reka ubwo busesenguzi tuhagarikire hano mu Rwanda bugezemo tuzohereza ibi biganiro byacu hirya no hino mu Rwanda nta n'umwe uzasigara atabyumvise ndabizi radiyo nk'uko mubizi radiyo zose zikora sondage no kuvuga mu Kinyarwanda navuga kureba uburyo yumvwa radiyo zose iyo ari yose ibikeneye kureba kubaza abantu ese mutwumva mute ese kandi n'igitana bibaza byanze bikunze abayumva bayibigezaho mu Rwanda rero mutwumva muri benshi mu Rwanda mutwumva nubwo benshi mutwumva ibiganiro byarahise ariko turabibasaranganya mukabyisaranganya mwese mukatubwira ko mubyumva babara abanyapolitiki barabyumva abasirikari bumva ibiganiro bya radio urumuri abanyeshuri bumva ibiganiro bya radio urumuri abatse ku icumu bumva ibiganiro bya radio urumuri mwese rero ubusesenguzi dukoranye murabwumvise kandi ndibaza yuko twese tubona ibintu kimwe waba atayibona kimwe natwe namubwira iki atwandikire rwose tuzamutumikira tuvuge tuti kanaka nyirakanaka se kuri bwa busesenguzi zanyu zose twagiye dutanga ukuntu twagiye dusanisha uko Sankara yagiye muri opposition buryo yafashwe uko tubwira uti ngewe aha naho ntabwo byemeranyeho namwe icyo gihe rwose twandikire nubwo twandikira none ubu ngubu mu kanya twahita tubitangaza tuti kanaka we abibona ukundi nshuti muteze amatwi radiyo urumuri rero reka dukomeze ibiganiro byacu icyo ni ingingo imwe yari yaravuzwe imaze iminsi ivugwa ntari mfite ubushobozi bwo kugera kuri mikoro kuri radiyo yanyu nkaba navuze nti uyu munsi ndaza rwose dusangire ibyo bitekerezo reka twumve akaririmbo ka Fashaho Focus kavuga ngo ndiho ntariho abacitse ku icumu nibo ngashyiriyeho rwose kugira ngo bumve ko bariho batariho ibyo FPR babeshya ngo yarabaziye ibyo bibaze Kalisa Sankara azabibabwira uburyo abayeho reka twumve akaririmbo ibiganiro byacu birakomeje
Kwa meneka, ilitararenga na ulipuma. Yeah.